rwanda none umutwe bidasubirwaho aho icyitwa abazalendo mu misozi ya butemba bari gutorezwa ku rwego rusanzwe ni ukuvuga ngo icyitwa abarundi ngira ngo bageze gutya bashaka kugarira icyo yabasize cyari mu bice bya karehe bashaka kwerekeza muri ya misozi ya za gishanga. Reka ntukire nkwifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri wowe uhisemo gukurikirana amakuru agezweho hano kuri Kate 5 News Update. Tubonereho gukomeza kukwifuriza ibihe byiza aho urereye hose, aba hano muri Afurika, muri Aziya, muri Amerika ndetse n'andi agiye atandukanye ku isi. Wahisemo neza azakorera uhisemo gukurikirana amakuru agezweho muri iki gitondo cyo ku itariki 19 z'ukwezi kwa munani umwaka 2024, na makuru abakomeje kugenda avugirwa ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Abaturage bakomeje kugenda bahohoterwa umunsi ku wundi, ari nayo mpamvu bakomeje kugenda basaba ubutegetsi bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kugira icyo buhindura ku byerekeranye no kuba abakomeje kugenda barebera ibyo byose birimo biraba. Ni mu gihe kandi intambara ikomeje kugenda irimbanya hagati y'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC ndetse n'umutwe twaje intwaro wa M23, aho rero muri iki gitondo ibifaru bibiri by'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bibaje kuraswa n'intare za Sarambwe. Ni mu gihe kandi mandi makuru abasirikare b'Abarundi bakomeje kugenda bisuganya mu gihe kandi bagiye kuza gufasha igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC mu kurwanya umutwe twaje intwaro wa M23. Makuru rero akomeje kugenda avugwa muri iki gitondo nuko mu Burundi abasirikare bakomeje kugenda bitegura ndetse banakora imyitozo, bamwe mu rubyiruko bakaba barimo barinjizwa mu gisirikare ndetse imyitozo ikaba irimo irahabwa ndetse bakaba bagiye kuza kufasha igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC mu kurwanya umutwe twaje intwaro wa M23. Nubwo rero ibyo byose bikomeje kugenda biba, bakomeje kugenda bafasha igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, bakomeje kugenda bitegura ndetse nubwo bakomeje kugenda biterwa mu buryo bukomeye cyane, nta musaruro binyimo biragenda abitanga. Tugaruke rero kuri SADC nayo yagiye ihabwa inkunga ndetse na MONUSCO, ndetse ibi byose bikaba ntacyo byigize bitanga ku byerekeranye nuko bakomeje kugenda bahangana bikomeye cyane n'uyu mutwe twaje intwaro wa M23. Aho rero umutwe wa M23 wamaze kubabera ibamba rikomeye cyane, aho rero bikomeje kugenda bicanga igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo FARDC. Ni mu gihe kandi ahitwa ikavu Kavumu rero ku munsi w'ejo intare za Sarambwe zari zahagose ndetse ni ku kibuga cy'indege, ndetse ibi ngibi bikaza kuba nta kintu byari byatanga ku byerekeranye n'imirwano wenda yaba yahabereye kugeza amakinganga. Rero kikaba ari ikibazo gikomeje kugenda gikomera cyane, aho rero bamwe baturage mu byo bice bakomeje kugenda bagira ubwoba bukomeye cyane bw'uko imirwano ishobora kuza kurimbanya kuri uyu munsi wa none, dore ko muri aya masaha igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kirimo kirakora deployment zikomeye cyane muri bice bya Sake ndetse n'ahandi yatandukanye, ndetse ni mu guhangana bikomeye cyane n'igisirikare cyangwa se n'umutwe twaje intwaro wa M23 ukomeje kugenda ubakora mu nkokora umusubirizo. Ni mu gihe kandi habura iminsi mike cyane kugira ngo habe inama izahuza intumwa z'u Rwanda ndetse n'intumwa za Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo, mu nama izahuriramo izo ntumwa zose muri Angola, ndetse ibi byose bikaba byaramajije gutangazwa ndetse ni nyuma y'uko ku itariki enye z'ukwezi kwa munani umwaka 2024 ibi byose byari byabaye inama zari zabaye ku itariki 30, ndetse ibi byose ntibyaza gutanga umusaruro dore ko bari bafashe umwanzuro w'uko hagomba kubahirizwa agahenge kazamara igihe batigeze babasha gutangaza. Ariko kugeza ubu ngubu nuko ibyo byose nta musaruro birimo biratanga, ariyo mpamvu rero bazasubira gukora indi nama ku itariki 2021 z'uku kwezi kwa munani, ndetse bakongera bakigira hamwe ibyerekeranye no kuba intambara yo mu rasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ishobora guhoshwa ndetse ntiyongere gukomeza kugenda iba umunsi ku wundi, dore ko iyi ntambara ikomeje kugenda isiga abaturage bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane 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 mu baturage bo mu rasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Abaturage rero bakomeje kugenda bahunga igihugu cyabo ndetse bakajya mu mahanga, aho rero bamwe bahungira mu bihugu by'ibituranyi, ndetse kugeza amagingaga yabo bakaba batangaza ko babayeho mu buzima butari bwiza cyane, aho rero bamwe mu bahungiye mu Burundi
Burundi nabo bakomeje kugenda bavuga ko inzara ikomeje kugenda ibica umusubizo kandi mu gikuri barahunze basize ibyabo bye bitandukanye haba ibyo kurya byo byari ibyo bari barateye cyangwa se bari barahinze byari batunze umunsi ku wundi ariko kubera intambara ikomeje kugenda ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo ikaba ikomeje kugenda ituma abaturage bakomeza kugenda bahasiga ubuzima abandi bahohoterwa abandi basahurwa ibyabo mu gihe kandi Perezida Tshisekedi Tshilombo nta kintu arimo aratangaza ku byerekeranye no kuba yaganira n'umutwe twaje intwaro wa M23 dore ko M23 yo yifuza kuba yakora ibiganiro hagati ya Leta ya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo ariko Perezida Tshisekedi Tshilombo ntabwo abibona neza ko ikintu cy'ambere arimo arashyira imbere niko yakomeza kugenda ahangana n'uyu mutwe twaje intwaro wa M23 dore ko ibintu bikomeje kugenda bizamba ku buryo ubukomeye cyane amakuru rero akomeje kugenda avugwa mu bihe bigiye bitandukanye ndetse muri Goma imyigaragambyo ikaba yarakomeje kugenda iba bamwe baturage bakomeje kugenda bishushutira ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo kugira icyo buhindura ndetse bakomeje kugenda bakora imyigaragambyo ikomeye cyane kuri inshuro rero Perezida Tshisekedi Tshilombo niwe uragenda ushyirwa mu majwi n'abaturage ko nta kintu abamariye ndetse yakavuye ku butegetsi kugira ngo barebe ko batora undi wagira icyo abagezaho dore ko Perezida Tshisekedi Tshilombo yabasezeranyije ko azabazanira umutekano ndetse intambara ku butaka bwa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo itazongera kuba ukundi ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze kugeza amaginganga ya intambara ikaba ikomeje kugenda irimbanya kandi igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo kikaba gikomeje kugenda kirebera bamwe baturage bakomeje kugenda bahaburira ubuzima abandi bahohoterwa umunsi ku wundi abarimo rero abawazarindo nabo bakomeje kugenda bahabwa imyitozo ikomeye cyane n'imyitozo irimo iratangwa ndetse iyi myitozo ikaba igamije kongera imbaraga z'igisirikare cya Wazalendo dore ko Wazalendo yahawe inshingano z'uko igomba gucungura umujyi wa Goma dore ko M23 irimo irototera ngo Goma kugira ngo ifate uyu mujyi wa Goma nyuma rero yo gukora imirwano ikaze cyane mu bice bya Saki aho rero intambara igihe irangiye barimo baritabegereza muri Goma dore ko rero ibintu bitoroshye cyane ibintu bikomeje kugenda bifata intera ikomeye cyane muri iki gitondo ibintu ntako bikomeje kugenda byoroha mu bice bigiye bitandukanye ndetse ibikuno bikomeje kugenda bifata urwego rukomeye cyane mu gihe kandi imandi makuru tubafitiye igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kisasirwa n'intare za Sarambwe cyangwa se M23 mu bice bigiye bitandukanye byo ku butaka bwa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo M23 ikomeje kugenda inigarura bimwe mu bice bigiye bitandukanye ndetse uyu munsi kugeza aya maginga ngaya igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo kikaba cyarahiye kikaba kiyafashe umwanzuro w'uko kigomba kwigarurira bimwe mu bice bigiye bitandukanye intare za Sarambwe zamajije kwigarurira muri rusange kugeza omaginga ngaro imirwano ikaba ikomereje mu bindi bice bigiye bitandukanye bya Sake aho rero M23 irimo irototera kwinjira mu mujyi wa Goma dore ko ariyo ntego yabo bagomba kuba bageraho mu buryo bukomeye cyane nubwo bitari byoroha ku ruhande rw'igisirikare cya M23 nubwo rero bifuza kuba kwigarurira Goma igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo nacyo cyamaramaje kikaba cyashinze ibibunda biremereye cyane mu bice bigiye bitandukanye ni ku ntambara rero ikomeje kugenda iranga igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa M23 nubwo rero bidakomeje kugenda byoroha ku mpande zombi amakuru rero atugeraho nuko uyu munsi amwe makuru akomeye cyane yakomeje kugenda avugirwa mu bice bigiye bitandukanye bya Kavumu nuko Kavumu yose muri rusange igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo cyahiye ubwoba aho rero M23 yamaze gukota neza ku kibuga cy'indege cya Kavumu ni mu gihe kandi M23 yifuza kuba yakwigarura kimwe mu kibuga cy'indege haba ikibuga cy'indege cya Goma cyangwa se ikibuga cy'indege cya Bukavu ni mu gihe kandi ikibuga cy'indege cya ni mu gihe kandi igisirikare cya M23 cyifuza kwigarurira bimwe mu bibuga by'indege haba ikibuga cy'indege cya Goma cyangwa se ikibuga cy'indege cya Kavumu kugeza amaginga ngarero muri Kavumu M23 ikaba yamaze kuhagota neza uyu munsi akaba humvikanye urusaku rw'amasasu ni mu gihe kandi imbunda zamaze guterekwa zerekezwa mu bice bigiye bitandukanye aho intare za Sarambwe ziherereye na igisirikare cya Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo FARDC nicyo cyakoze ibyo bintu byose kugeza amaginga ngarero ibintu ntago bikomeje
kugenda byoroha ku mpande zigiye zitandukanye handwa ku ruhande rw'igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kitegura mu buryo bukomeye cyane aho rero intwaro zikomeye cyane harimo intwaro zirimo indege za kajugujugu zindwanye samajije kuba zazanwa ku mirongo y'imbere ku rugamba ariko kandi bamwe mu pilote bakaba batangaje ko bafite ubwoba bw'uko M23 yaba yamaze kuvumbura ubu buryo igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kigiye gukoresha mu byerekeranye no kugaba ibitero gikoresheje indege bamwe turage niyo mpamvu bakomeje kugenda bagira n'ubwoba bukomeye cyane bitewe nuko bimwe mu bice byagiye byigarurirwa n'intare za Sarambwe bamwe mu baturage bakomeje kugenda bavuga ko igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ungu bucyamaramaje kandi kigiye kugaba ibitero gikoresheje izo ndege ariko ku ruhande rw'igisirikare cya M23 kikaba gikomeza kugenda kibwira abaturage ati nimube maso kandi ntimukomeze kugenda mugira n'ubwoba twebwe turahari ku bwanyu tugiye kubarwanirira kuva ubu ngubu kugeza igihe amahoro azagarukira asesuye ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndabuge kandi AFC cyangwa se Alliance Fleuve Congo arimo Colonel Nanga waje gufatirwa n'ibihano n'urukiko rwa Kinshasa cyangwa urukiko rwa gisirikare rwa Kinshasa ndetse bakaza kumufatira imyanzuro y'uko bagiye kumuhanisha igihano cy'urupfu kugeza amagingangaya ndetse kugeza ubu ngubu bamwe mu basirikare bakomeye cyane mutwe witwaje intwaro wa M23 bakaba bakomeje kugenda bakatirwa bimwe mu bihano bikomeye cyane ariko ku ruhande rw'igisirikare cya M23 nabwo kibyumva neza ku byerekeranye nibi bihano bikomeje kugenda bibafatirwa ndetse bimwe mu bihugu bigiye bitandukanye byakomeje kugenda bikomoza kuri ibi byombi ndamuge kandi andi makuru tubafitiye ku itariki 21 hagiye guterana indi ntama izahuriramo impuguke z'u Rwanda ndetse n'iza Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni numwe rero zizahurira muri Angola rero bazaganira hamwe uburyo umutekano muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ugomba guhushwa ndetse ugagomba guhoshwa burundu ku butaka bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo rero bumvikanye ibyerekeranye n'agahenge ariko kugeza amagingangaya mu imirwano ikaba ikomeje hagati y'igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo FRDC ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa M23 nshuti bakunze ba Keto 5 News Update na makuru aba agezweho gatandatu kuri gatanu kandi mushobora kuyakurikirana n'ahandi ntandu kuri Keto 5 News Update twibutsa gukanda subscribe cyangwa se subone ukande no ku inzogera bityo ujye ubasha kubonera amakuru yacu ku gihe reka ngushimire cyane tongeye kubona n'amasaha ari imbere tubagezeho n'andi makuru ari bube agezweho ako kanya.